yitwa uriya munyamakuru witwa Sabin Murungi ahubwo yamuteze umutego uwo Sabin twaramushakishije twamutumyeho abantu ngo nadusobanurira icyo yakoze n'ubu ntaradusobanurira tuza kumenya ko Sabin muri kuri ndabivugira ku mugaragaro ari umuntu w'inkotanyi kabuhariwe mu mumenye abanyarwandakazi mu nyumva ntazigere anabatega imitego nk'uko yateze uriya mwana Sabin Isimbi TV mu mumenye iyo site ni inkotanyi izi nkotanyi ariko zitari inkotanyi nzima ngende ndako ariho n'inkotanyi zifite umutima mwiza zishaka kubana n'abandi kubera ko zumva nazara abanyarwanda ariko hari izindi nkotanyi ntindi zo kugira abanyarwanda nabi izi zashyiraga abantu mu matora zikamena aho esanse zigatwika izi zatwaye uriya Rukwaya Pierre Celestin zikica nizo ziri kwica n'abana b'imfubyi nk'aba ngaba Sabin nabo ngaba akorera rero ndabifuriza kugira umujinya mwiza muri uyu mugoroba rero ndabifuriza rwose ngo uwo mujinya mwiza kizitaririmba ubatahemo ariko atari umujinya w'umurandura nzuzi ahubwo ari uriya mujinya nyine udutera gufata ibyemezo biturinda bidukomeza mu gihe twugarijwe reka nongere nzuza abakunda urubuga Isi n'Ijuru TV mwebwe inshuti z'akatava mu nzu mwebwe mumaze kuba umuryango wanjye Yesu wigeze kumubwira ngo so na nyoko ngo baragushaka aravuga ati data na mama ninde ko ari abangaba turi kumwe nanjye data na mama ninde muri iki gihera yewe ntabwo rwose maze kumenya data na mama bashiki banjye n'abavandimwe banjye niwe Christina Mukama uri hano kuri iki kiganiro niwe Steven Wera niwe Karangwa ndagusuhuza rwose ndagusuhuza wowe waje ngo twiganirire tuganirize abanyarwanda turebe ibitubangamiye turebe ibiduhungabanya bitwugarije kugira ngo dushake ibisubizo ni wowe Karizarina ni wowe biza tubireba ni wowe Freemax TV ni wowe Kado Janvier ni wowe Helene Hope ni mwebwe rwose ni mwe muryango wanjye ni mwebwe kipe yanjye ni mwebwe turi kumwe ni biza tubireba rwose na Maria Cecilia na Jean Virgin na Selfie na Lolo mwebwe mutajya mubura hano muri iki kiganiro mukambwira n'ibitekerezo byanyu kugira ngo dukomeze dutere imbere ni wowe Ruck ni wowe Technology Techno na Deus Mvayu komera cyane Deus rwose komera Deus bivuga Imana cyangwa ikigirwamana Emmanuel ndagusuzana na Steven na Sibodan na Dada na Willy na Alphonse na Zone Turquoise yampaye hadata Zone Turquoise we makuru yawe ya Willy Nizeyimana komera Nsengiyumva Tanazi ndagusuhuza Depite Philibert waje kutubwira iki noneho se disi we none se yashimusa te Diana atariho cyangwa yazutse inde wazutse Africa nawe jya mbere kro nagusuhuje mukomere just safe ubuhari wowe urahari turahari niko bivuga igihe kizagera ndagushimiye kandi ndagusuhuje kumwe na Mushimire Jean Baptiste mwaje muri iki kiganiro special zishavu yo kugira ikizere shavuwe gira ikizere ruino ukuri nakubonye Yoweri Museveni utari muzehe ndagusuhuje Yoweri kutubwira ngo iki ngaho namwe ni murebe bya bihutu by'inda nini ndimubona imfubyi ko zitandukanye yaba yari umututsi babashyize no mu mugongo bagaheka none kubera ko ari umutukazi no gupfa agomba gupfa yewe bingiri suza aho babikweye Yoweri Museveni ariko wenda kuvuga ibyo wabonye tugiye kubiganiraho mu Yoweri Museveni tegereza gato gusa biraje ruino ukuri Mukandekezi Aquilina komera no more tears ya marira cyaza no more we marira cyahari Steven Fabius Deus Mvayu na nagusuhuje James Kambere Odetamuka na Dudikoff munyakuri we kijya mbere Oscar ndagusuhuje lui yego murahari Frida Bahati mukomere okay ndabona mwabyitabire kandi ndabashimiye Sone Minance Kambanda wisaturutse mu kabyara Sone Minance Kambanda komera Sone Minance ayisa mu cardinal hamwe na Kambanda rwose ndagusuza cardinal wowe nta kibazo Yesu ni byose komera kiri kwidora pe komera kiri kwi na Gedurder Jean yego mwaje na Beria nakubonye ninde nibagiwe Gabriela hari na The Magic how are you RRP waje nawe ntore kwabura rwose na Maria Goretti namubonye hatatanyira ubukozwemo sinzi waragiye twanditswa tugarutse hatatanyira ubukozwemo
Musanzimana namusuhuje jowe neza nawe sinakureka termero zone technology merimero cotenet jari mukomere bavandimwe ariko aya mazina murumva ko abantu bashobora kwihimba amazina bishakiye bakaza tukiganira hano ntacyo bitwaye kingenzi cyo gutanga umwirondoro kingenzi no gutangira abantu batanga ibitekerezo ndabashimiye ko mwebwe mwamenye iyi technology mukaba muza tukiganirira reka nongere mbibutse ko uru rubuga rurabakeneye rukeneye mwebwe muhari birumvikana ariko rukeneye n'abandi ngo bakande kuri subscribe cyangwa se s'abonner nibarangiza bakande kuri share na like ibyo ntimukabyibagirwe bavandimwe mujye mukanda hano utuntu tworoshye ariko dufite akamaro kuri urubuga hanyuma babishoboye kandi babishaka kandi babyifuza baba members kugira ngo members mu gukanda kuri join cyangwa rejoindre kugira ngo utere inkunga igaragara iyi chaîne ya TV. Ibyo rero tubivuyeho ubu tugiye kwiganira rero tugiye kuganira na Kanyama ngo umujinya mwiza kubera ko mbifuriza kugira umujinya umunsi ngewe warandenze ariko murabona ko ndi guseka kubera ko ari umujinya mwiza nyine agari umurandura nzuzi ariko akajinya yo kaje niyo kaba akajinya keza nsubira kuri zangeso nari naravuyeho nko kunywa koka kandi nyamara naimaze cyumweru narayivuyeho rwose narayivuyeho ariko akajinya kaje niyo kaba keza ndongera nkayisubiraho ariko ndaza kwivaho nimugoroba ntacyo bitwaye ndongera nyiveho ikiganiro nikirangira ntabwo nzongera kunywa koka nimbi mujye mwirinda koka nimbi cyane rwose dore urayinywa no kuzayivaho bikagutera ikibazo gikomeye cyane dore byarananiye kuyivaho ariko njye nyivaho ndamvuga nari maze cyumweru kirenga narayivuyeho nongeye nyigarutseho muri uyu mugoroba kubera iki kiganiro cyangoye kubera iki uyu mugoroba rwose dore impamvu cyangoye nuko nshaka kuganiriza Janet Kagame Nyiramongi kubera ko niwe nabonye uyobora igihugu muri iyi minsi asigaye ayobora abategetsi bose mwarabibonye asigaye ayobora abategetsi bose abari muri guverinoma bari mu nteko ishinga amategeko ba prime minister ntabwo nzi umurimo bamutoreye ariko kubera ko yahoze ko ari umupfakazi wa Perezida Paul Kagame aracyabayobora n'ubu ngubu rege nakwifuza ahubwo ko bamuvuga ko ari we wafashe igihugu ku ngufu rwose noneho twari tubona n'uwo tuganira ariko arabayobora biragaragara niyo mpamvu rero kubera ko nabuze Kagame ubu ndibwira Janet nawe azajya ambwira kuva ubu ngubu kugeza igihe bazadusobanura uko bimeze Kagame we anamwarira baramwongera ngo bivuze ngo anamwarira burya mbavuze ngo apfuye mu kanya kashize ubu noneho ni anamwarira ariko uretse nzababwira n'izindi ndimi rero nsigaye nzimiringara nsigaye nza amashi zigiswahili reka ntiwareba ngigeze kure nabonye abarimo hagatanga uretse indimi tuzazibabwira ariko muri uyu mugoroba ndashaka kubaganiriza rwose ndashaka kuganiriza Janet ndamubwira mu Kinyarwanda ndamubwira iki ndamubwira kubera ko mfite akababaro gakomeye cyane kandi ngomba kuba nsangiye n'abandi batari bakeya ejo bundi twakoze ikiganiro tuvuga ko abanyarwanda Kagame asize duteze bombe twese n'umuryango burimo asize duteze bombe ya kabutindi ishobora kuzaturangiza iyo bombe ni iki muri iyi myaka 25 nta kindi yakoze uretse gucukura mu mitima y'abanyarwanda atekeramo ikintu cyitwa agahinda kubera gutakaza abantu kwicirwa abantu gutakaza ibintu abantu bakoreye imitungo yabo agahinda nikose imitima y'abanyarwanda karahinda upimye ingufu zako ni ndende cyane n'iza bombe yaracukuye imitima y'abanyarwanda atekeramo ubwoba kubera ko bashobora kugirirwa nabi ubwoba ni bubi cyane iyo ufite ubwoba no kubera ko wumva danger kushobora kugirwa nabi kushobora kwitwa ushobora kugambanirwa ubwoba iyo ufite urihisha ufite ubwoba kandi iyo wihisha ari n'igihe wihisha n'ubuhiri agatambutse ukaba wakubita ubuhiri kandi wenda ari n'umuntu witambukira agatari wakwirukagaho ubwoba ni dangereux ubwoba ni bubi ariko yaratekeye ubwoba aranje atekeramo ikintu cyitwa umujinya kubera iki umujinya kubera akarengane ko kwicirwa abantu akarengane ko kuvangura akarengane ko kwamburwa imitungo mukanya nahoze nganira n'umuntu uri mu gihugu cya Mozambique ambwira ukuntu yakoze inganda ukuntu yateye imbere ukuntu yubatse amazu arangije bagira gutya basubira inyuma byose barabimwambura amazu barayamusenyesha none abana be barasembera we yageze aho aramena arahunga kuko yabonaga nta mwanya afite mu gihugu cye umujinya afite ubwoba afite agahinda afite ntikagira ingano ariko ibyo ni by'abanyarwanda benshi nicyo kibazo niyo mpamvu ko ari bombe kandi ntabwo nibeshya iyo bombe y'agahinda y'umujinya y'ubwoba ikiyongeraho bombe yo kuba abantu ikiyongeraho ingredients zo kuba abantu bayoborwa ni n'ikintu cyitwa abayobozi ihuriro ry'abamwidishi ry'abidishi umugani w'abidishi ngo nawuciye nabi narawibagiyeho gakeya ntabwo nawuvuze neza ubushize utanzongera nguce neza arabambwira ati padiri wadupfunyikiye amazi ho gato isomo niryo ariko umugani ntiwawuvuze neza urabapfunyikiye amazi ngo umugani sinawuvuze uko wagenze kandi nibyo koko nawuvuze muri makeya ubutanzongera mubabwire neza ariko isomo ni ryarindi ryo kwa mwidishi
abayobozi bacu bose nabidishi bo kuvuga ngo yego ndiyo bwana noneho hejuru yabo ababaha amabwiriza n'amategeko wongeyeho na wa mupfumu witwa Ndera Jajja Sarongo hari agatsiko k'abakorogoshoza bakorogoshora imitima y'abanyarwanda bakayikorogoshora batazikishobora gusimbuka kubera wa mujinya kubera bwabwoba kubera kagahinda ibyo ngibyo tukabona ko ari bombe ishobora guturuka mu Rwanda Kagame yaduteze n'icyo yakoreye gusa imyaka 26 yose ubu rero muri ako gahinda yo kagezaho karenga abantu bagashaka gusobanura ibyako gahinda kuko agahinda umuntu abakeneye ko abandi bamutega amatwi byashoboka bakaba bamuha ka consolation bakamubwira bati komera muri iyi minsi twabonye abantu bagiye bagerageza gusobanura kuvuga agahinda kawe kukavuga bakandika ibitabo ubushize naho abo twasenganaga naho babwira igitabo nasomye cya Sylvia nibagiye kukizana ngo Sylvia avuga ngo amateka ya Sylvia ni wundi Sylvia w'umutabazi avuga amateka ye uko yabayeho guhera mu Rwanda igitabo gisekeje cyane nagisomye ndasinzire ndi guseka ndanirwa guhagarara mbitangira igitekerezo ngo kera ibintu bihinduka tukagera mu gihugu nzasaba abanyarwanda bose n'ikipe tuzaba turi kumwe dusaba abanyarwanda kwandika ibitabo buri wese yandika amakuru ye rwose inkuru ze ubishaka utabishaka nta kibazo ariko buri wese yarakwiye kwandika igitabo akavuga agahinda akavuga aho yanyuza akavuga uko yabayeho muzabona ukuntu ari umuti ndetse ababashije kubyandika ibyo bitabo leta ibe yabafashe ibyo bitabo bijye muri imprimori byandikwe bibikwe ariko abanyarwanda bakeneye kuvuga agahinda kabona akababaro kabo bakeneye aho babivugira twebwe rero nibihinduka twe tuzabaho aho muzabivugira birakwiye ko umuntu wese avuga agahinda ke muri iyi minsi rero hari abanyarwanda mu by'ukuri ntibemerewe kuvuga agahinda kabo ntibemerewe kuvuga ubwoba bwabo ntibemerewe kuvuga umujinya wabo birazira nta munyarwanda n'umwe ubyemereye mbabwiza ukuri nanjye ngo kabonyora ariko mana yanjye oya ndabwira Jeannette n'umugabo we ntabwo batwemereye kubikora ko abanyarwanda b'abahutu b'abatutsi bavugisha ukuri batagiye gutekinika ubuhamya nka bwa bundi najyaga mbona turi mu cyunamo mu kwa kane babwira umuntu ngo w'umuresitape ngo natanga ubuhamya bakamujyana ku ruhande bakaza bagatekinika gushyiremo n'ibi bintu bivuga ushyiremo n'ibi ibyo ngibyo igihe cyabyo cyararangiye birakwiye ko abanyarwanda bavuga agahinda kabo bakavuga ubwoba bwabo bakavuga umujinya bifitiye ntawe ubahagaze hejuru nta n'ubategeka ibyo bavuga nta n'ubakorogoshorera ngo abongeremo ibyo batashatse kuvuga ibitabo rero muzabyandike abashoboye mutangire mwandike ibitabo rwose nka Sylvia kiriya gitabo cya Sylvia Mukankiko rwose uzashobora azagisoma zaseka tembagare uko Sylvia avuga amateka ye yenda byakubwira nawe uko wakwandika icyawe yewe icyanjye na nina gitangiye mu gifaransa bigeze agatima mpagaze nigendera mu bindi Sylvia ne morale nanjye rwose nanjye nzacyandika mu kinyarwanda sinashobora kubasetsa nka Sylvia ariko buri wese akwiye kwandika amateka ngubu muri telefone yanjye mberetse message y'itabantu bari kumvira amateka yabo ababayeho mu bacengeza uko babayeho abo muri 94 ibyo babayemo abagenze inzira ndende mu mashyamba ibyo babayemo bari kubinyandikira hano nayobewe uko nzabigenza ariko ndatekereza ko hari inzira tuzabinyuzamo rwose ari ibiganiro ku isi n'ijuru ushaka rwose kuganira amateka ye nuko yabayeho azantumeho ambwira ze ku isi n'ijuru ntagire ubwoba utagira ubwoba bwo kuba yagaragara tubiganiraho ku isi n'ijuru ndetse no prophete.fr y'icyamakuru cyitwa umuhanuzi cyarongeye kigutangira abashaka kwandika inkuru bazayandike ariko bisaba ko uvuga amatariki wenda ukashyiramo n'amazina ntiwandike gusa ibintu bidafite amatariki aho bitangirira ngo bikomeze ukashyiramo n'amatariki n'amazina wibuka kuri lo prophete tuzakira izo nkuru rwose tuzitambutse ariko ushoboye kwandika igitabo nka Sylvia rwose acyandike wandika amateka yawe kuyumva rwose wandike kwereye mu bwana ibyo wibuka byose byandikemo ibyo bitabo bizagira akamaro ariko biranavura biranakiza abanyarwanda muri ubwo buryo rwo kuvuga agahinda muri iyi minsi twabonye abantu mu Rwanda batinyuka bakajya bavuga ati ngewe napfushije abantu ndetse ndicirwa harimo benshi batabitinyuka ariko harimo batangiye kubivuga bavuga ko ibihe biri guhinduka ibihe rwose biri guhinduka umujinya mwiza hari abantu bwira vuga amateka yabo nibashaka bayarige n'ubundi n'akazi kabo nibashaka bayarige n'imvugo ya kera sinzi ari amakibarya imvugo nk'izo ntitwazivugira hano kuri isi n'ijoro TV ariko hari ababitinyuze ariko n'ubundi twabonye umwana w'umukobwa w'imyaka 25 hari aza rwose yivugira agahinda ke gusa agahinda k'ibintu byamubayeho byuko yabuze ababyeyi ari mutoya afite imyaka nk'ibiri abura se abura nyina noneho akaza arangisha ati hari uwaba azuye umuntu afite n'udufoto twa kera two mu nkambi zo muri Kongo hari uwaba azuye umuntu noneho akambwira rwose nibura nkamenya niba ko haba hariho bene wacu nibura nkazabamenya nkamenya aho nkomoka utaza aho ava
utazakomoka ntamenye yajya. Umwana ari gushakisha kubera agahinda, yaravugaga akitsa ubona ko afite ikibazo rwose, afite ikibazo gikomeye. Uwo mwana rero akaba yitwa Diane Ishimwe. Umva uko abivuga, mbese umva uko yabwiraga umunyamakuru wo mu Isimbi TV, umva uko yavugaga icyo ashaka mu buryo bworoshye, mu magambo yoroshye cyane. Reka tumwumveho gakeya. Niba baraguhaye amakuru y'ukuntu byagenze kugira ngo bahure, kuko uburyo batandukanye batari mu Rwanda, niyo mpamvu wahuranye nawe, byagenze n'ubu buryo bahuye ntabwo mbizi. Urumva nari uruhinja n'amakuru mfite. Yego. Bahuriye muri Kongo. Yego. Bakundana muri Kongo. Yego. Hanyuma barambyara. Yego. Bahise mubura nase bakikubyara kuko byageze kugira ngo abantu bumve uburyo. Ni ukuvuga ngo papa na mama baburanye muri cya gihe nyine cyo navuga no guhunguka. Yego. Ubwo rero umuntu wamutwaye ngo ni umuntu bari bariganye muri Ibutare, ariya muri UR, muri kaminuza. Donc nyine yaraje aramubonye, arazita amukura amubwira ati wowe Pierre Celestin niwe twari twaraburanye, ariko ngize amahirwe ndongera ndakubonye, ariko kuri inshuro ntabwo nzi kuri boncike. Nuko yamutwaye aramujyana. Yitwaga Rukwaya Pierre Celestin. Nubwo buryo yamutwaye, kuva yamutwara nta makuru yandi twigeze twongera kumenya. Gusa bamaze kugenda ngo hari igikundi cyari kiri imbere gutandukana na mama, hari igikundi cyari kiri imbere. Ubwo rero bari icyo gikundi cyari kiri imbere, ni ukuvuga ngo cyari igikundi barafashe nyine bajugunya mu mwobo. Bamaze kubajugunya mu mwobo basukaho esasi, bamaze gusukaho esasi nyine urumva bashyiraho matera baratwika. Ubwo rero urumva ko icyo gikundi cyose cyarashize. Ubwo rero nta makuru dufite nimba yaba yaragendeye muri abo cyangwa se yaba yaraturutse, ntabwo tubizi, nta makuru dufite. Yarimo dusobanurira uko byagenze, uko byibuka, uko babikubwiye nyine, uko uwanyu yagusobanuriye. Nyina wabo ndi kuvuga nabo bita ngo mama mdogo, cyangwa se ngo donc ni nyina wabo, cyangwa bita tante maternelle, wabo nduvukana na mama na nyina w'umuntu. Byagenze gutyo gihe bamaze kumutwara, uwo muntu yamutwaye n'inshuti, yamutwaye nk'umuntu ubona uko babikubwiye amurakariye, yamutwaye gute? Ni ukuvuga ngo yamutwaye amurakariye. Yego. Yamutwaye nk'uko muri kondisiyo mbi. Yego. Nyuma yaho ntiyagaruka mu rugo. Nyuma yaho ntabwo igeze yongera kugaruka. Ubwo kuva icyo gihe baraburanye, ntabwo bongeye kuba bahura. Nibura se bigeze bamenya, ndavuga bo mu muryango wo kwa nyogokuru, bigeze bamenya kwa papa aho bakomoka, agace, cyangwa se ndumva amazina ye barayafite, byumvikana ko bashobora kuba bazi agace aturukamo hano mu Rwanda? Oya, agace ubwo nako kuyo baba bahari. Umwana arashakisha umubyeyi, umwana afite agahinda ko kuba yarabaye imfubyi gutyo, akababaro ka Diane n'akababaro k'abana ibihumbi n'ibihumbi. Umwana arashakisha umubyeyi, arabaririza se, yerekanye amafoto ya kera. Ngewe rero amakuru nayo nayabonye rwose, nayabonye hari abantu biganye n'uriya Rukwaya Pierre Celestin, biganye aho yigishije muri EAV. Amakuru rwose nayabonye ahagije. Noneho abantu bambwira ngo ndebe uko nayageza kuri uriya mwana cyangwa se kuri uriya munyamakuru baganiraga. Noneho rero ndumirwa. Ikintu cyatumye numirwa n'iki, nuko namenye ibintu bitangaje. Ahubwo namenye ko uriya mwana uriya munyamakuru witwa Sabin Murungi ahubwo yamuteze umutego. Uwo Sabin twaramushakishije, twamutumyeho abantu ngo nadusobanurire icyo yakoze, n'ubu ntaradusobanurira. Tuza kumenya ko Sabin muri kuri, ndabivugira ku mugaragaro, ari umuntu w'inkotanyi kabuhariwe mu mumenye abanyarwandakazi mu nyumva, ntazigere anabatega imitego nk'uko yateze uriya mwana. Sabin Isimbi TV mumenye, iyo site ni inkotanyi, izi nkotanyi ariko zitari inkotanyi nzima. Ngiye nemera ko hariho n'inkotanyi zifite umutima mwiza zishaka kubana n'abandi, kubera ko zumva nazara abanyarwanda,
ariko hari izindi nkotanyi ntindi zo kugira abanyarwanda nabi, izi zashyiraga abantu mu matora zikamenaho esanse zigatwika, izi zatwaye uriya Rukwaya Pierre Celestin zikica, nizo ziri kwica n'abana b'imfubyi nk'aba ngaba. Sade nabo ngaba akorera rero. Sade yashutse mwana ngo bagiye gukorera mu kiganiro, uriya mwana yivamo avuga akababaro kavuga n'agahinda, umwana arangije aburirwa irengero. Ba Jeannette rero abo ngabo baramutwaye, ntabwo tuzi icyo bari kumukoresha, akaba ariyo mpamvu banyarwandakazi mbahamagara uyu munsi, mbahamagarira kugira umujinya mwiza. Uriya mwana ntabwo agomba kubura. Ba Jeannette bishe abantu benshi, bishe abana benshi, bapfakaje benshi, bagize imfubyi abantu benshi, ariko uriya mwana we ntabwo agomba kubura. Ndabibabwira kandi ndabibabwira mbihagazeho. Ntabwo bishoboka. Uriya mwana nibamugaragaze, uriya mwana nta cyaha yakoze, uriya mwana nta muntu yishe, uriya mwana ntawe yashinje, arishakira gusa umubyeyi cyangwa se afitanye isano n'umubyeyi we, akabivuga kuri uriya munyamakuru witwa Sade yamuteze mikoro, ariko uriya munyamakuru ni umubeshyi kabuhariwe, umubeshyi arakorera FPR, arashuka abantu kugira ngo batege umutego bajye kubica. Uriya munyamakuru we na Jeannette Nyiramongi bagomba kudusobanurira uriya mwana ari abo babiri, nibura ntabwo zagira. Banyarwandakazi muzi Saga uriya wita Murungi, Saga agomba gusobanura uriya mwana yazanye, niba mutweretse agasobanura aho uriya mwana yagiye, agasobanura waje kumutwara. Twaramubaje ngo naduha amakuru ntitwayabona. Urabona yaramushutse ngo natanga ikiganiro, hashize amusabira aragisiba. Ikiganiro aragisiba, sinzi icyabaye, byerekana ko ari ikibazo byanze bikunze. Yatanze ikiganiro, amaze kugitambutsa hashize amasaha 2 aragisiba. Twaramuhamagaye kuri telefone, message zose arazisoma, telefone ntazitaba, message arazisoma, ntagasubiza. Namutumyeho abantu mu gihugu ngo dusobanurire, ntagashaka kuvuga. Hari nabo yatutse abihanaguriza. Uriya Sabe ni uzahuriya mwana ari byagenze bite, Sabe agomba kubisobanura. Ariko afatanyije na Nyiramongi, kuko ntibashaka ko abana nk'aba b'imfubyi bavuga ukuri kwabo, bisobanura, baza aho imiryango yabo iri, kuko abana bagomba gupfa nk'uko bisha ababyeyi babo. Iyo ntambara nkabona ari intambara tugomba kurwana byanze bikunze, ni uguhaguruka badusobanurire aho uyu mwana ari. None ntabwo mvuga ibintu byinshi, ntabwo mbatindira, ariko Jeannette Nyiramongi na Sabe badusobanurire. Sabe we ibye birasobanutse. Sabe uriya wo kuri Isimbi TV ubwo mumumenye kandi tuzareka kumuvuga kugeza uriya mwana abonetse. Ariko ku kibazo cya Nyiramongi ho ni ibindi. Nyiramongi impamvu muvuga no kubera iki, nuko niwe uyobora igihugu muri iki gihe. Umugabo yarapfuye, byo turabizi, Kagame anamwarira, ibyo byo byararangiye. Uriya mugore yatugaragarije ko ari we kuyobora igihugu muri iki gihe, ni ukomeje kurigisa abana muri iki gihe. Ubwo rero nkabambona ikibazo cy'uyu mwana kigomba rwose gusobanuka, agomba kudusobanurira aho uyu mwana yagiye. Ntabwo twaberekera aho ngaho gusa, agomba kudusobanurira rwose aho uyu mwana yagiye. Byaba bitabaye ibyo, hari icyo turi bukore. Ndagira ngo ngere Jeannette Kagame Nyiramongi ko atari wabyaye wenyine, ntabwo ari we mubyeyi wenyine ufite abana bagomba kubaho ngo abandi bose abatikize, bagwe muri Kongo, bagwe hehe, bagwe mu myobo, bicwe, barindagizwe. Ntabwo bishoboka. Ariko ibi bintu ubuze tuzakomeza kugenda gutya kugera ryari. Ndagira ngo ngire Jeannette azane uriya mwana, amushyira ahagaragara, umwana wongera aboneke, kandi umwana agira ubwisanzure bwe mu gihugu. Uwo mwana yitwa Ishimwe Diane rwose agomba kubaho. Niba bamwishe, niba bamugize gute, niba hari ikintu bamutwaye, ibi ngibi rubyiruko mu nyumba muri kano kanya muzendera ibi bintu ariko kugera ryari. Muzendera ko abana ba Jeannette Nyiramongi ari bo babaho bonyine, babeho barya abandi nk'ab'intare. Ibyo ngibyo se mwebwe muzabyemera kubera iki tugomba kubyemera? Uriya mwana arerekana abandi bana benshi b'abanyarwanda bafite agahinda mu mitima yabo, biciwe ababyeyi baraho, b'abahutu b'abatutsi baraho, gusa tutazi iyo dukomoka, utwo twana tutazi iyo tuba, n'udupfubyi turaho tutagira, bashukisha rimwe na rimwe guhenda abana, ariko akaba n'ututagira epfo na ruguru, tutagira uturebera iburyo cyangwa ibumoso, imbere cyangwa inyuma. None batangiye kubazana mu binyamakuru hariya ngo babace imitwe. Ntabwo ibintu twabyemera. Uriya yagaragaye, agomba kugaragara, ntibishoboka. Ubugome ntabwo dushobora gukomeza kubwihanganira. Banyarwandakazi mu nyumba, mumfashe kugira umujinya muri uyu mugoroba. Jeannette na Isimbi n'umugaragu we uriya Sabe badusobanurire aho uriya mwana ari. Nibitaba ibyo ntabwo turi burekeraho rwose, ntibishoboka. Ntabwo turi burekeraho. Turazamura amadosiye, buretse turayafite. Turazamura amadosiye ashyushye. Turazamura idosiye ya wa munyamideli witwa Alexia Mupende. Murabyibuka wa mwana w'umukobwa, ababyeyi be barumiwe. Umwana w'umukobwa yikundaniye n'uriya musore, wabaye umukwe kwa Kagame. Jeannette yabigenje ate? Jeannette ntabwo yicishije uriya mwana w'umukobwa kugira ngo umukobwa we arongorwe n'uwaje kumurongora. Iyi dosiye ntabwo abantu bigeze bayivuga, tugiye kuyizamura, ariko iyi nayo tuyizana. Jeannette uzica abana b'abandi kugeza ryari?
ababyeyi uzabahindura imfusha we nta bana ugira bimeze bite? Alexia Mupende muramwibuka? Ninde se wamuvuzeho n'ibyagenze gute ko ari kuvuga mu itangazamakuru gusa ngo yapfuye? Cyakora byaravuzwe hari ababashije kubiganiraho. Iyi turongera tuyizamure. Janete tumwerekane nawe dore ko ibyaha nawe yakoze byenda kungana n'iby'umugabo we. Ndabyo ibi ngibi bigaragara abantu ariko bajya hagaragara. Baraniga umwana nkuriya uriya mwana batwaye iki? Bazaniga abana ba rubanda kugeza ryari? Kugeza ryari ibintu tuzabyihanganira kugeza ryari? Tuzabyihanganira kugeza ryari? Alexia Mupende Nyagasana muhiruko ridashire. Iyi dossier mfite amakuru tuzayigarukaho. Janete ubimenye niba uwo mwana abuze ntabwo turi buhagararira aho ngaho. Abana bawuze wowe ntabwo tubazi. Dufite amafoto, dufite amavideo, buretse nze tuzamure ibyo abana babo birirwa bigaraguramo mu murengwe utagira ingano, abana ba rubanda bari kwitwa n'inzara abahungu bawe. Buretse nze kwereke turaza kubizamura. Turabizana hano turabivuga. Masaha agura za miliyoni, umwana gwago yambara isaha igura za miliyoni na za miliyoni, akora iki yakoreye iki gihugu ku buryo yirirwa yigaragura muri bene byatari byo mwivye mwambuye abantu. Buretse ibyo ngibyo turaza kubizamura. Rwose ndagira mu mbabwire abanyarwandakazi mu nyumva ibi bintu ntidushobora gukomeza kubyemera. Uriya mwana agomba kugaragara n'atagaragara, revolution nahangaha igomba no guturuka ahubwo nta kundi. Uriya mwana baramwicira iki? Uriya mwana yabatwaye iki koko? Abanyarwandakazi mu nyumve ntabwo mfite umujinya w'umurandura nzuzi, ntabwo mfite umujinya mubi, ni umujinya mwiza rwose. Twamagana karengane. Nyagasana aravuga ngo iyo mukamana na nyakuri no kurengera imfubyi n'abapfakazi. Ndamagana Kardinali Kambanda ngo atubwire iby'uriya mwana aho yagiye. Kiliziya nitubwira aho uriya mwana rigitiye, uriya mwana ntidushobora kumubura, nagaruke ajya hagaragara tubone ko ari. Nibitabe by'iyi ni intambara ikomeye rwose, intambara yishimwe turayirwana na Diane ishimwe. Ntibishoboka abanyarwandakazi mutwumva, uriya mwana nta handi tumuzi. Uriya mwana twamubonye ari uriya Sabe umutuzaniye ku isimbi, amutwereka ngo yamugiriye impuhwe ngo ari kurangisha abavyeyi. Ndababwira ko amakuru twarangiye kuyabona yisabiraga, nicyo yisabiraga nta kindi, nta butegetsi asabye, nta burusa basabye, ntasabye Janete ku by'abana be baryaga ngo bigabanuke. Aribariza gusa niba hari abantu babaza mu bavyeyi be akomoka, umwana akibonera mwene wabo, nicyo yabajije gusa nta kindi. Ibisubizo byari byatangiye kuboneka. Ndatekereza ko hari ibyanyuzeho wenda hari ibyanyuze ku bana. Nta kintu umwana yasabye. Baramurigisa baramujyana hehe, bamugarura bugaragara. Ubu guhera uyu munsi nzareka kuvuga iki kibazo kandi kirashamikiraho na biriya byose by'abana bo kwa Kagame ibyo birirwa bigaraguramo basambana hehe biba bagira, turabizana byose hano. Mureba abo bana barengera batuma bica abana, batuma bica Lisi ya Mupende, bituma bica umwana nk'uyu nguyu, uretse ko ntaramenya ko bamwishe, niba ataramwica bamugarure tumubone. Habindi ibintu byo kwica abana, ibintu byo guhemukira abanyarwanda bizarangira ryari koko? Ibi bintu bizahagarara bigenze gute mwoka byarako? Ibi bintu bizahagarara bite? Janete Kagame niba unyumva, shaka uriya mwana witwa Ishimwe Diane agaruke, kandi bigaragare ko ataboshye, bigaragare ko mutamugiriye nabi, bigaragare ko kore wica rubozo. Uriya mwana agaragare ko ariho kandi afite amahoro. Ibyo bizaba bihagije. Zira dossier ntabwo nzazivuga. Zira dossier zo kwa Alexia Mupende n'undi yari yitabye Imana nzaziyihorera. Naira y'abana bawe ibyo birwakora hirya no hino mu gihugu no muri Amerika naye ndabifite gutya. Turabicomora turabikwereka kandi isoni ziragukora mu muvyeyi. Reka uwo mwana yitahire. Cyakora numure kuri ibingi aya madosiye nzabanyihoreyeho gakeya. Zabanyihoreye zo yavugeho ubutaha. Ariko rekura uriya mwana atari. Ariko nubwo ngo tuzabireka tuzagira gute? Mu Rwanda hari ikibazo gikomeye. Abantu bangiza abandi ukagira ngo ubusabane. Reka mbabwire, nahoze mvuga ngo ndasinzi niba mbishobora rwose ngo ndasubiza ibibazo by'abambajije nandukuye ibibazo nabibonye by'abambajije, ariko harimo ikibazo kimwe. Hari uwambaza ngo ifoto ya Kizito izagaragara hano inyuma ryari, ni vuba rwose, narabisezeranye kandi nzabikora pe. Nzabitunganya ifoto ya Kizito Mihigo izaza rwose. Ariko hari undi wambazaga ikintu tuwigeze kutubwira, umuntu witwa Zakariya, wowe n'uw'Icyangugu yabaye muri paruwasi nabayemo. Umuntu witwa Zakariya ko wari watubwiye ngo uzatubwira amakuru, amaherezo yaje kuba yahe. Iyo dosiye irababaje. Kubera iki Zakariya? Nuko hari utwana twe tubiri twishwe dutoya dutabwa mu Kivu, bakajya bavuga ati ariko padiri wadukoreye ankete ukatubariza rwose ibyuriya Zakariya uko byarangiye. Ayo makuru nayabonye noneho, kandi nabonye ahuje n'ibyo nanjye nari nagezeho. Hari ikinyamakuru cyatangaje ariko gihuza n'ibyo nanjye nari nagezeho, kuko ndabazi, nzi mu muryango, nzi bose ababibabo ndabazi. Nari natangiye ankete yanjye, nari nyigeze kure, ariko ngiye kubona mbona hari ikinyamakuru rwose cyakoze umurimo ukomeye,
ndagira ngo mbasomere gatoya iyo nkuru nyibaganirizeho, nashaka no kuyivuga kuko ndayizi rwose, ariko mwumve. Urupfu rubabaje rw'abana Banzeyimana Zakariya bajugunywe mu kiva. Abana mwarabumvise mu minsi ishize. Reka mwumve iyi nkuru, ariko mwumve ubuyobozi bumeze bucya. Tuzabukizwa n'iki koko? Tuzabukizwa n'iki uretse ko abanyarwanda bagomba kugira umujinya mwiza bagahaguruka bakavuga ati ibingibi birarangiye. Na Kagame ubwo yaripfiriye arigenda, tuyobowe n'umurambo. Banyarwandakazi nimushobora guhaguruka ngo mwibohore umurambo. Umurambo umaze amezi angahe 7-8 ubategeka. Barakica abana. Ibingibi koko tuzabireka gutyo gusa. Kambabwira inkuru ya Zakariya. Umugabo Nzeyimana Zakariya yikoreraga ku giti cye, akaba yari afite farumasi ku karere ka Rusizi mu mujyi wa Kamembe. Zakariya ndamuzi, nta kindi yari ifite farumasi gusa Kamembe. Igihe abarwanyi b'umutwe wa FRN bagabaga igitero mu nkengero za Nyungwe, yaje gushinjwa gukorana na FRN no kubagemurira imiti, ibyo kurya n'ibindi bakeneraga. Naho byatangiriye mu byumve neza. Yafashwe ku manywa y'ihangu na polisi ivuga ko igiye kumubaza, ariko kuva icyo gihe ntiyigeze yongera kuboneka cyangwa ngo polisi igaragaze ko yamufungiye aho yamufungiye amezi n'amezi akaba ashize. Yashakanye na Dusenge Jeannette, nawe turamuzi. Jeannette ngo ni umugore we, akaba ashinzwe imirimo y'inama njyanama ku karere ka Nyamasheke. Umva dango nawe ngo ni umuyobozi washinzwe imirimo y'inama njyanama ku karere, ntashobora no kumenya uyu mugabo ari. FPR we wahemukiye u Rwanda kabisa. Akaba ashinzwe imirimo y'inama njyanama ku karere ka Nyamasheke, kandi bakaba bari bafitanye abana babiri. Uyu mugore yageze ahashoboka hose kugira ngo amenye irengero ry'umugabo we, ariko ntabwo yigeze abasha kumenya aho umugabo we yaba afungiye cyangwa ngo yerekwe umurambo we. Ntabwo yagarukiye aho. Uriya mugore yarashakishije, umva ahantu yageze. Yarazamutse agera no kwa Kabarebe kumwibariza neza, barebana mu maso. Kabarebe, General Kabarebe. Igihe yageraga kwa Kabarebe yamuteze amatwi yitonze, arangije aramubwira ngo subira iwawe utuze, ntuzongere kumutegereza. Maze twe duhagaze gato. Umuntu w'umugore, polisi iraje kumugaragaro, polisi yita polisi y'igihugu ifasha umugabo we. Yari yifitiye akazi ke ngo atunge urugo rwe, yari afite farumasi. Polisi iramujyanye bugiye kumubaza. Nyuma imujyanye ahatazwe. Umugore nawe ataye akazi, aririrwa ashakisha igihugu cyose. Ashakisha. Iyo mikorere ntabwo tumaze kwirambirwa. Imyaka 26 abantu babaho gutyo. Umugore aririrwa ashakisha, arahebura. Noneho arazamuka ajya ku mukuru w'abicanyi. Kabarebe, General Kabarebe uranyumva muri umugoroba, uri umukuru w'abicanyi kuri iki kibazo niwe. Undarigena ajya mupfa gasoni gatoya, ariko noneho ntabwo duterekana none muri umugoroba. Wapi nta kigenda. Kabarebe ngo aramurebe cyakora amubwiza ukuri iti itahire, subira iwawe utuze, ngo utuze ntuzongere kumutegereza. Abantu b'inyamaswa nyine batagira umutima w'abantu. Ubwiye umugore ngo subira iwawe utuze, ntuzongere gutegereza umugabo wawe. Afite abana. Umvi iyo mvugo y'umuyobozi, subira iwawe utuze, ntuzongere kumutegereza. Yemeye ko bamwishe cyangwa se yemeye ko batazataha, yemeye mbese umugore ntazongere kumutegereza. Mwacumse cya gihugu kimeze nka amakuru yageze ku butasi bwacu. Cyo ni cya kinyamakuru cyabikoze. Nze umva amakuru rero, aya niyo nifuzaga nyine kubagezaho. Nzeyimana Zakariya kimara gufatwa yafungiwe kuri polisi ikamembe. Niko byagenze koko, harababibonye. Ahakurwa nijoro ajyanwa ku birindiro by'ingabo z'u Rwanda muri Nyungwe, akaba yarahaswe ibibazo byinshi, anakorerwa icarubozo ryo mu rwego rwo hejuru. Iyo ngeso barayifite. Yahamaze iminsi 2 yimurirwa i Kigali, afungirwa ikami igihe kitari gitoya. Akaba yari mu maboko ya Lieutenant Kamari. Lieutenant Kamari ubwo wenda abamuzi baramuzi. Kamari niba utwumva muri umugoroba, izina ryawe ubwo riramenyekanye. Umunsi uzabibazwa ibingibi biriko tugira ngo ntuzabibazwa. Yari mu maboko ya Lieutenant Kamari, akaba ari nawe wamukoreye ubugome bwose bubaho. Ubugome bwose bubaho. Kamari, Lieutenant Kamari, umunsi umwe uzabibazwa ibingibi. Uyu mugabo Nzeyimana Zakariya hari abantu benshi yageze mu maboko, harimo na General Major Alex Kagame ushinzwe ingabo mu burengerazuba bw'u Rwanda. Alex Kagame ubwo nawe arabizi, ntacyo mubwiye. Alex Kagame ubwo
nawe azabisobanura umunsi umwe byanze bikunze. Nzeyimana Zakariya yakuwe ikami kuwa gatanu tariki ya 3 Mutarama 2020 umwaka ku tariki ya 3 Mutarama no kwa mbere agarumva ku birindiro by'ingabo z'u Rwanda muri Nyungwe. Mwumve ikibazo nyamukuru bamubazaga ngo ni hehe ingabo za FRN zibika ibikoresho, intwaro, imyenda n'ibindi. Icyo bamubaza bo bibwiraga ko kuba atarasubije iki kibazo ari ubushake, ariko kuri nuko nta kintu na kimwe yarabiziho. Icyari gisigaye no gushakisha ubundi buryo bamukuramo amagambo. Abana be yakundaga cyane. Muze kujya ku rubuga rwa prophete.fr naho murasangaho udufoto iyi nkuru n'udufoto tw'uwo mwana kuri prophete.fr. yarongeye iri gutangira ikongera gukora ku cyumweru tariki ya 5 z'ukwa mbere uyu mwaka 2020. Abana be babiri barabuze, baburiwe irengero. Abo bana ni Iganze Ntwari Shalom, Mbadisi Shalom na mahoro. Iganze Ntwari Shalom na Murasa Valentin bafite imyaka 6 n'9. Babuze mu masaha ya mu gitondo, nyina ntiyarahari, yari mu rugendo. Batwawe n'imodoka ikoreshwa n'iperereza rya gisirikare mu burengerazuba, yarimo abasirikare 3 bose bambaye civil ndetse n'ushinzwe daso mu karere ka Nyamasheke witwa Innocent. Mwumve ko amazina azwi. Ushinzwe Innocent, ushinzwe daso mu karere ka Nyamasheke azabisobanura byanze bikunze. Innocent niba unyumva cyangwa se uzanyumva uzabisobanura sha urabeshye. Mu karere ka Nyamasheke nuwo Innocent ushinzwe daso babajyana muri Nyungwe aho Subabyara afungiwe. Munyumvire rero uko Mukotanya akora. Munyumvire uko agatsiko kabicanye gakora. Mbako abana babafashe bakaba babajyanye muri Nyungwe, nyina ntahari yagiye i Kigali mu rugendo, kandi ngo n'umuyobozi ukomeye cyane ngo mu nzego ngo zanjyana inama z'akarere. Bakimugezaho abana be bamubwiye ko barabica niba atabafashije ngo abaha amakuru bakeneye. Urabona urafunzwe, umaze imyaka hafi 2 ufunzwe, bakuzanira utwana twawe ngo baratwica. Igisubizo cyakomeje kuba cya kindi, ntaho yari gukura ibikoresho bya gisirikari, yari kubereka ngo bizibura akize ubuzima bwe n'ubw'abana be akunda. Se wabigenza nta gisubizo afite, ntaho yarahuriye nabo bandi, ariko abana bamuri imbere bari kuvuga bati aba bana turabica nutagira icyo uvuga. Munyumvire ikibazo ku Rwanda rufite. Baje gusanga ababwiza ukuri, agomba kurekurwa ndetse n'abana be bagasubira mu rugo. Baramumenashije uko bashoboye kose, bamwereka ko ari bumwicira abana, abura icyo avuga. Ndababwira ibikoresho ntazi, ntaho mpuriye nabo ba FRN, muragira ngo mbigenze ntimwuka byarana. Bo baragoragoza barakubise, baratwitse, baragize bate, bo basanga bagira ku mwanzuro ko uwo muntu nta yandi makuru yabahishe, avugisha ukuri. Umva rero akikiza ikibazo. Iyicarubozo yari yarakorewe nta muntu wari kwizera ko atari kuzabisobanurira abantu ndetse n'inshuti ze. Bari baramuhindanyije, baravuga ati use nasohoka asa gutya turabigenza gute. Ubwo we kurekurwa byari bivuyeho, hasigaye ikibazo cy'abana. Bari baramukoreye iyicarubozo ku buryo bugaragara, baravuga bati nasohoka azabivuga. Noneho rero bati uyu we nyine ubwo nta kundi gutaha. Abana b'imyaka 6 n'9, icya mbere bari kubwira nyina nuko babonye se, bakamubwira ko afitwe n'abasirikare, bakanamubwira inzira yose banyuzemo n'ababatwaye, inkuru ikabakimomo. Ingabo za RDF zafashe umwanzuro mubi wo guhotora abo bana, babisaba ushinzwe daso mu karere ka Nyamasheke wa Innocent twavuze, nyuma yo kubica bajya kubata mu kiyaga cya Kivu ngo bitazamenyekana. None dore biramenyekanye, none turabimenye. Imirambo yabo yabonetse ireremba mu mazi kuwa mbere tariki ya 6 Mutarama 2020 uyu mwaka. Burya Kizito ntiyapfuye wenyine, Kizito yagize utundi twana twinshi bahotora tumugaragira ngutu, ngaba bamarayika, ngaba batuma bamwe bashirira ubwonko. Kuva icyo gihe kugeza ubu umubyeyi ubabyara akaba yarahahamutse, ndetse nawe akaba atizeye ko ubuzima bwe buzakomeza mu Rwanda. Imana yakire aba baziranenge. Ngiye nkuru mwashakaga, abayishaka muzayisanga mujye kuri no Prophete murasanga n'ikindi kinyamakuru twayikuyeho. Mwatwumviye abayobozi bacu abanyarwandakazi, mwabumvise ko bakora. Basanze umuntu arengana, basanze umuntu baramurenganyije, none bamuhembye kumuhotora, bakamwicira n'abana bakajya kujugunya mu kigo.
ubutegetsi n'abantu so ubungubu tuzakomeza kwihangana kugeza ryari umukuru wabo arashirira mu mutwe ahubwo se bose ntibashiririye umuntu kandi ubungubu ko babona bafite abana buri ubwira ngo genda utuze umugabo we ntazataha akamubwira gutyo ngo natuze umugabo we ntazataha kabane bene unyumva muri umugoroba wigaye nta kigenda wigaye ibinyi ubungubu abanyarwanda yego titaravango babarire ariko biragoye kandi ubona yaba byarabaye kuri Zakariya wenyine byarabaye kuri Zakariya twavuga tutirekada murahotora buri munsi n'ubu ngubu muracyahotora n'iri joro murahotora abandi bana murahotora ababyeyi na Ishimwe ndamwamurangije na Diane wenda wabona mwamuniguje mwamurangije kumukura mu mwuka niko mwabantu uwo murabona ibi bintu bizarangira bite mwuka byaha uyu Zakariya abantu bararize barira burabwana za ubwana buziziki abo ngabo babica ni babandi bakagombye kubarindira umutekano barya bashinzwe ngo ingabo zinyine zishinzwe kurinda umutekano w'abaturage icyo bakora ni uguhotora utwana nkaturi imyaka 69 bakamukurikiza nyina ngo arabakorera ngo ari muri njyanama aba bantu mwuka byara mwe murabyumva mute mwebwe nireze kugira icyo murumva iyi mikorere banyarwanda muzabyihanganira kugeza ryari tuzabyihanganira kugeza ryari nibyo bituma mvuga nti igihe kirageze na Kagame yaripfire byararangiye yarashiriye mu bwonko wowe wabana n'abantu bakora gutya cyangwa ukorana nabo cyangwa ari ubategeka gukora ibingibi mukazagira amahoro se no hakurya y'imbari ibihano ntabwo muzahanwa ku isi gusa muranabwirwa ati muhagarike tuganire turebe uko twashaka ibisubizo umugani wa Kizito turebe uko twashaka ibisubizo abantu bagerageze kubana mu mahoro mu bishaka muracyahotora utwana mu gihe mwaho tuyaba mugeretseho na Ishimwe ariko bagomba kugaragara ntabwo mugomba kumuhotora Ishimwe niba mushaka guhotora Ishimwe murabona revolution mu kanya ndagaruka kuri Jeannette nakubonye uri imbere y'abategetsi rero ngo muri intwara rumuri zahe intwara rumuri nukuzikora intwara cyangwa muri intwara mwijima wahotora utwana tuk'imyaka 69 ugahotora nase kandi warangije kubona ko uri kumuhora gusa ibi nibyo bita karengane rero yukoze ku mfubyi inzogera irirangira mu ijuru yukoze ku mupfakazi inzogera irirangira mu ijuru sha amaherezo umujinya w'uhoraho ukugeraho ntabwo Imana irakara ntabwo ari mbi ntabwo itugira nabi ariko igikorwa cyawe kirakugaruka kikagushiririza ubwonko cyangwa nawe kigakora ku bawe wese ndoro umuvyeyi we nta nyababyeyi ufite kiragaruka ari nawe kigukora kuri nyababyeyi kwica abana nk'abariya warangije kubona ko se nta n'icyaha afite wabibonye uramwana w'umukobwa witwa Ishimwe nta cyaha yakoze ntabwo ari kurwanira ubutegetsi nkatwe turi hano nibura uburyo ngo aricyo yagutwara ntawe yashinje nta zina yavuze yivugiye ibyase gusa icyo yifuza ni ikintu ko hari umuntu wabuze se akamwibwira niba hari bene wabo akabageraho muramufashe muramukingiranye mumugaragaze abandi mwarabahotoye mwarishe mwataye mu kigo twarabibonye uriya mupfakazi nyine narire ahogore cyangwa nawe yitaba Imana nuko nicyo kimutegereje ariko mwuka byaramwe no mu rutiyazo uracyarira rwose turacyarira ni ikibazo gikomeye cyane niyo mpamvu ntangira amabwira ndi banyarwanda tugira umujinya mwiza ngo nuwuye ngo si umuranduranzuzi ngo nudutera gufata ibyemezo ibi ngibi bizahagarara umunsi abanyarwanda mu matsinda anyuranye bahagurutse bakavuga ati ibintu turabyanze ubwo barashungereye nyine utwo twana bahotoye babibona bose batangiye kuvuga kuva ku munsi wa mbere hariya narabajije bakati biragaragara ko babatwaye bakabica bakajya kubajugunyamo n'abana batuye ku Kivu ntabwo umwana w'imyaka 6 bazikoga hariya umwana w'imyaka 9 bazikoga nta nubwo yishora ngo ajye kwijugunya mu Kivu ntibishoboka barabibonaga ko bishwe bari bataramenya amakuru ndababwiye naya ngaya uramuvandimwe wakoze ubutasi mugani we akwegeranya ziriya nizo rwose nanjye naringeze kuri ndababwiza ukuri kandi ni kuri ya byagenze hari icyo yanyunguyeho ku matariki y'igihe yaviriye hamwe ajya ahandi ntarinzi ariko ibindi by'ingenzi nibiriye ukuri ni kwinshi cyane kuri muri iriya nkuru abana barapfuye Zakariya yarapfuye niba adahari kandi mumwerekane noneho niba adahari nimumwerekane nawe ajya hagaragara tumubone Zakariya yarapfuye yari umufarumasi yituriza farumasi yifitiye urugo rwatunze ubwo burayamenye umugabo n'abana bafumbiye umunaba gutyo gusa barazirike ariya ubusa karengane gatera wa mujinya gatera wa gahinda kari mu mitima y'abanyarwanda ni kenshi cyane buri umuvyeyi wa Legisi yamupende amere wateko aziko mwamwiciye aziko warwisha umwana w'umukobwa kugira ngo umuhungu wawe igomba kumurongora arongora umukobwa wawe Jeannette ubwo icyo kidodo nta mutima mugira mwebwe icyo kidodo ntabwo uzagihorana
iyo ubonye umubyeyi nguriya nawe wapfushe iyo mumureka niba mushaka uwo musore mukamujyana umukobwa akiberaho byari kubatwara iki koko oya umukobwa wawe ntabwo agomba guharikanwa n'umwana wa rubanda undi nawe araho ati ndacitse ku icumu ubutegetsi bwa ndengera reka barakaniguje karigisi yako ngako umukobwa wa shefa abona umugabo ariko ntabwo mushobora gukora ibintu mutica kuko mutamena amaraso y'abanyarwanda y'inzirakarengane ntabwo mushobora gukemura ibibazo byanyu mutisha abandi banyarwanda kuko mutabambuye ubuzima uko byagenda kose reka nsoze iki kiganiro uko byagenda kose Ishimwe Diane nagaragare nta kindi nagaragare kandi bigaragare ko nta pressure ariho mutamushizeho amategeko adasanzwe nka mu gihe cy'intambara ni imfubyi itagira nyina nimumufashe nkuko mufasha bamwe mufasha abana banyu mbese ubundi bagiye abandi uburenganzira bwo gufasha nimumufashe nawe mushyira no muri kaminuza ajye kwiga mumuhe na buruse mbese nawe ajye kwiga nk'abandi aho kumuniga ngo yabajije umuvyeyi we nigeze kubona umukobwa wawe Janet avuga yandika text ukuntu yishimiye rwose ko afite abavyeyi be bombi rwose anezerewe nyamara bakagomba guhotora undi mwana w'umukobwa w'imfubyi kugira ngo babone umugabo mutekereza ko ari muri bo mwenyine mbese icyo nicyo kibazo gikomeye nimwe bantu mwenyine nimwe abanyarwanda mwenyine abandi bagomba gupfa kugira ngo mubeho mutunzwe n'amaraso se muri ba vampire muri iki oya reka ndekera abantu bavuga nabi kandi nemeje kutavuga nabi uyu munsi ndavuga neza rwose cyane nubwo ndi kuvuga ibintu bikomeye nta bintu by'imijinya ikomeye cyane Kizito yarabimbujije ariko reka tujye tuvuga ukuri ko kuri murabicanye kabuhariwe kabisa ariko uriya mwana we uriya Ishimwe we mwana amaraso ya Kizito muri icyo gitondo turababwira tuti amaraso yose aratukura ariko ntaremera kimwe ntanganya uburemere amaraso ya Ishimwe Diane reka nongere mbahanurire bitaranagaragara amaraso ya Ishimwe Diane aratukura n'izindi mvugi zose nka tura mwaniguje ntibiremereye kimwe uretse muraza kubireba nabyo uretse muraza kubira mu kanya biramutse bibaye ko uriya mwana kuko mwambugiriye nabi muraza kubibona amaraso y'iriya mfubyi yasohotse isaba gufashwa ngo yibonere gusa abavyeyi muri innocence igaragara tagize icyabatwaye tari kwambura ubutegetsi nubwo bwose mwabwihambiriyeho mu buryo butemewe n'amategeko ntacyo yavuze ku butegetsi bwanyu nagaragare bwangu byo kuri birengereje mu gitondo rwose bizajyagaragaye asubire kuri telefone y'abamushaka bamubone abafite amakuru yo kumuha kuri bene wabo bayamuhe ajye kwishakira bene wabo na se umwana yibereho nta kindi tubasaba uyu mugoroba nuko none ndagira ngo mbashimire hari abandi bambajije ibibazo nzabibasubiza ubutaha bihangane nari nabibijeje ikibazo cya Janine ikibazo cya Maniriho nzabisubiza mu kindi kiganiro rwose mwihangane ndongera nsubize gusaba abandi bashaka kumpa amakuru y'ibihe babayemo bikomeye bifite agahinda ababayeho mu gihe cy'abacengezi ababayeho muri za Kongo bashaka ko tuganira kuri iyi si n'ijuru TV ko bishoboka rwose bazambwire tuhane gahunda baze bavuga agahinda kabo bavuga akababaro kabo barangisha abantu babo nka kuriya Ishimwe Diane yari kurangisha ababyeyi be ibi binyamakuru nicyo bimaze bigomba gufasha rubanda turangishe dushakane abantu bashake mutinyuke abanyarwandakazi waburiye abantu muri Kongo waburiye mu Rwanda urashaka kurangisha ngwino ku isi n'ijuru TV ufata umwanya urangishe ujye ku bindi binyamakuru bikwemerera urangisha abantu bawe uvuga inkuru zabo uvuga ibyakubayeho uvuga agahinda kawe uvuga umujinya wawe uvuga ubwoba bwawe n'uburenganzira bwawe andika inkuru zawe utamukiriza kuri prophete.fr cyangwa se ku bindi binyamakuru wasaba bikakwemerera mutinyuke muvuge ngo padi ngo inkuru wayindambukiriza ati nose nandike bizina rya ngonya we okay niba ugifite ubwoba byandike gusa ntacyo bitwaye tuzagutegereza ko ubwoba bushira ntabwo tukubwira ngo ushira ubwoba byanze bikunda ariko ndahamagara cyane cyane abumva barwanya ubwoba nibavuge guhishira abantu bari kuhemukira abandi guhishira abategetsi bari kwiba ibya Rwanda guhishira abategetsi bari kubiba inganda zanyu bari kubiba amafaranga ku makonti mugahishira ngo batabamara ubundi se ubusigaje iki umuntu ashaka gusenyera ubuganda akagusenyera inza akakwica abantu ubundi ubusigaje iki ubugiye kimuhishira mu biti ni mutobore muvuge ngiri kuri paruwasi ya Mayange higeze kwaduka icyago nuko abavyeyi baza kundegera ati ariko se padiri wadutabaye cyenda batabara gute atano hateye icyago cyitwa Tobora uvuge se ni igiki mwuka byaramo ntago nari nakakimenye cya Tobora uvuge
ati ubu ngubu abasore b'abahungu yaje gusura umukobwa agomba kumuzibanira tobora uvuge. Tobora uvuge se niki? Atagomba gushaka, ababyeyi bagomba gushaka isake nziza bakayibagira uwo musore ngo kugira ngo agire icyo avuga nyine avuge ko abengutse uwo mukobwa. Batari ko masake yatumaze. Umwe araza undi akaza amasake ya buri muzi yaturambiye igira icyo uganira n'urubyiruko. Tobora uvuge. Nuko nomero urubyiruko muri kategori n'inyamashike twabiganiriyeho nomero urubyiruko izo za tobora uvuge kuko zimaze gutangaza ababyeyi ni bwoko ki. Nuko abakobwa barahaguruka bashinja abahungu bati rwose abahungu yaje ntumuhisake nta bice avuga nyine bahindutse abaryi hari n'igihe umuhiye sake akayigaya. Nuko abahungu nabo barahaguruka birwana bati padiri rwose abakobwa ahubwo ubatubarize cyari igihe ujyayo bakaguha umukobwa yaramaze kubashinja ngo hari igihe barya niyo sake ukajya bumva barahekenya n'utugufa tukumva biteye ubute rwose. Ari abakobwa bari gushinja abahungu. Byabaga ari ibiganiro byiza cyane by'urubyiruko. Nizere ko abapadiri bakiganira n'urubyiruko. Nuko abakobwa nako abahungu bati padiri ahubwo tubwira abakobwa bajya baduha amasake akuze kuko ari igihe baguha agasake k'agaturage noneho n'utugufa tukaba tworoshye nyine ukaduhekenya none se wabigenza ute? Ari kwicano jagwe niyo tobora uvuge ari igiye gusengera ababyeyi rwose. Ariko uyu munsi nanjye nifuza ko abanyarwanda mwese mujya tobora uvuge. Sinzi niba ari nkoko muri buyibone tobora uvuge. Uwo musore agomba kuvuga ko mukunze nyine ko bazabana. Banyarwandakazi tobora uvuge akarengane wahuye nako. Tobora uvuge akarengane kari kubera ku banyarwanda bene wanyu ahuri. Tobora uvuge vuga. Uhishira umurozi akakumara ku rubyaro. Niwo mugani mbasigiye niko kandi kubwenge mbasigiye muri iki kiganiro. Hishira umurozi akumare ku rubyaro. Muri ari kukuroga ari kuroga abana rozumwa roze babiri ntacyo uvuga. Aragusenyeye agutwaye ibyawe ari gusahura no ku ruhande ntacyo uvuze. Bari kuniga utwana twa Zakariya ntacyo uvuze. Bari batwaye ndayishimwe nyine ntacyo uri buvuge. Banyarwanda igihe kirageze cyo gutobora tukavuga tukabwira kara gatsiko ibyo karimo tukabwira Nyiramungi ko ibyo arimo tubirambiwe bitugeze hano ibintu by'akarengane barimo. Ntago ari bo banyarwanda bonyine ntibaje mu gihugu kugira ngo bambure abantu ibintu byabo babambure imitungo yabo babambure udusambu twabo babambure amazu yabo. Ejo bundi hari discours yatangutse y'uwapfuye ngo kuri hoteli ngo abantu ngo bakaza ngo bakubaka utundi tuzu. Iyo hoteli ndije ejo bundi iyo hoteli ye ntabwo ije isanga abanyarwanda aho ngaho muri Musanze barubatse inzu zimaze imyaka 20 n'ibisago wazanye kagatindika k'agahoteli agateretsa aho ngaho ngo n'umwanda wakagatindika ngo aya mazu y'abaturage ngo n'umwanda ngo nibagende. Ukwiyemera no kwirata no muzirata ku banyarwanda kugira rya bana yanjye. Banyarwanda mutobore muvuge igihe kiragezega rega revolution ukutangira. Tobora uvuge hanyuma kandi mwisuganye kwa kundi duhora tubivuga ngo mwisuganye muhore mwigenda wenyine mwe batatu bane batanu. Ishusho muturinde ishusho ryo kubona daso cyangwa polisi cyangwa ingirabutaba imwe cyangwa ebyiri zifasha umwana ziri kumuvunagura imbavu zimumena amaso zimumena impyiko muhagaze muri 50 mure usubire uwo muntu mumusumire namwe mumusumire cyangwa mutora amabuye agenda ari cyo umuntu mwirwaneho. Bano rero ni gutwana kuriya baraniga uvuze wese baramwambura ibye barasenya inganda barasenya amazu Mungu wangu yewe ndananiwe reka ndekera aho ngaho. Ariko abanyarwanda bifuriza tobora uvuge niki kiganiro nashaka kubabwira mutobore muvuge. Reka nirebere byinshi zanye ziri kunyandikira tobora uvuge n'ibyo rata tobora uvuge ruwinakuri tobora ni mutobore muvuge. Igihe kirageze abanyarwanda ntabivuga ngo kizi andika igitabo ujye kuri televiziyo isi n'ijuru ujye no kuzindi televiziyo zikwemereye mwirinde Isimbi TV yonyine gusa. Isimbi TV ingambanyi Sabin mu mukire w'ikimenyetso cy'umusaraba gitukura ingambanyi arasuka abana ngo nibaze yarangiza akabatanga yarangiza agasiba n'ibiganiro kandi ntatangira n'amakuru. Ingambanyi Sabin ndakubwiye wowe ingambanyi kandi uzabibazwa uri cyuzareba Sabin Isimbi TV muyirinde. Isimbi TV irakora na Jeannette kugira ngo bajye kuniga abana b'imfubyi. Umwanzi w'imfubyi yitwa Isimbi TV na Sabin. Mumumenye ndamubabwiye Sabin Murungi umwanzi w'imfubyi arafata umwana nk'uri akamushora akamushyira ku iseta yarangiza akamutaho yarangiza ntanavuge niba umwana n'ikibazo umwana yahuye nacyo. Abanyarwandakazi nkunda cyane ndasozereza aho natangiye kizitaratwigishije nuko tutumva umujinya mwiza ngo umeze utera. Umujinya mwiza abanyarwanda si umurandura nzuzi ahubwo nudutera gufata ibyemezo biturinda bidukomeza biturinda guhungabana
mu gihe twugarijwe tugahangana n'ibibazo tushikishakamo ibisubizo. Kera FPR kivuga neza yigeze kuvuga akajambo keza ngo intore ntiganya yishakamo ibisubizo. Ndabifuriza mwese kuba intore ariko ntimuri ntoragura mu ngizi ziniga abantu. Mwishake mu ibisubizo muhangane n'ibibazo ngibi byaje. Mwitegereza ngo Nyiramongi uzabaho ibisubizo ntabyo dore no kuniga imfubyi nta bindi no kwica ba Mupende barisi kugira umukobwa wabo n'abagabo ngabo yari yarababuze. Umuntu koko ayobora igihugu akabura umusore ashingira umukobwa we akagomba kwica undi mwana w'umukobwa kugira ngo bamutware mu fiancé we. Uyobora igihugu cyose uri president wa Republika na first lady na first daughter. Twabonaga uriya mukobwa nta nicyo yabuze abagabo iyo yize muri Amerika, yabuze n'abazungu se, yabuze bande kujya kurinda guhotora Alicia Mupende kugira ngo abone umugabo. Iyo justice mwatumye nongera gutangira ikindi kiganiro. Hari umuntu wigeze guhanwa muri Bibiliya kubera icyo ngicyo cyo gushaka ko umukene byanze bikunze umuntu bashobora kumutwara batisha Alicia. Jeannette namusezeranyije ko ntazabivuga cyane narekura ishimwe, ariko nzabigaruka iyo dosiye nzayizana ku mugaragaro, ariko narekura ishimwe nzababyihoreye ntacyo tumare n'undi Alicia yarapfuye ni hahandi. Ariko nzakuzanira abana bawe Jeannette, abana bawe bari ahungu bawe byo birirwa muri Amerika ndabifite neza gute mu biganza. Nzabikuzanira mbishyira imbere y'Abanyarwanda hanyuma tubyanarize turebe abo bana Kagame dusigiye abari bo, abo bana urwanira wica abandi unigabuza abandi, tuzareba ibyo barimo. Ubundi ubuzima bw'abana bwagombye kuba ntabwo bindeba, ariko muri kuniga abana abantu bose ishimwe ntabwo ari umwana wese. Buriya bwana se bwa Zakariya bwo ntabwo ari abana bose barareshya, abana bose barangana mu gihugu. Niba muri kuniga bamwe n'abandi tuzabashyira ku munzane turebe. Ndabigusezeranije kandi nzabikora. Dore aho nibereye. Ndabigusezeranije kandi nzabikora. Kereka ishimwe niba yasohotse nta kibazo gifite, nzaba mbyihoreye by'abana ntibindeba. Abana bose bafite uburenganzira bungana, n'abawe bafite uburenganzira bwabo tugomba kubahiriza. Ariko niba muri kuniga abana b'abandi buretse murakoze. Nuko rero mbifurije kugira umujinya mwiza Abanyarwanda, ariko igihe cyageze tobora uvuge. Murara haryana mwese Imana mbambere umugisha. Roho Mutagatifu amanukire kuri Jeannette ararafunguye uwitwa Ishimwe Diane, kandi atangira arengera abana byo kutubwira ngo afite imbuto foundation y'icyo kuniga abana no kubakuramo insiko. Ibyo nibyo birangira. Murara haryana turabashimiye cyane. Nahejo ku mugoroba mu rugendo rw'impinduramitegekere nimero ndayivuze. Naheje ku mugoroba ariko nongere nisabire dore hari uri kubinyibutsa. Rwose uru rubuga rukeneye ko murushyigikiramo baba members, mukanda kuri subscribe, mukanda kuri like, mukanda kuri share kugira ngo ibiganiro nk'ibi bigere kure n'abandi bamenye ko igihe cyageze cyitwa tobora uvuge. Igihe kirageze, dore ni president wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ndekaraye kumugaragara ko igihe kigeze ku Banyarwanda cyitwa tobora uvuge. Ntacyo kibitse uhishira umurozi akakumara ku rubyaro. Bye bye.